Ukuntu byagenze, nagiye kubona mbona ko phone irampamagaye. Ubwo umuntu wampamagaye ni Rocky. Rocky Kimomo. Kimomo. Arangije arampamagara, arambwira ati: "Se ko ari akazi mufitiye, wagakora, wagashobora?" Ndamubwira kahise, aba aransobanuriye. Ndamubwira nabikora niba nabishobora kabisa. Ibyo ngibyo, ibyo yambwiye ni ukugira, yarambwiye kuba njyewe nkaba free nyine, nkakora nyine ibintu bijyanye no kuvuga, nawe nabishobora. Okay, narebe nzakubwira. Haciyemo one week, ahita ampamagara, amuza n'umubosi. Amuje n'umubosi rero turabyanzura. Rocky se, umuntu ashobora kwibaza ngo Rocky televiziyo si iye, televiziyo ni iya Jado, boss wa Isibo. Rocky we yabijemo ate? Ukeka ko yabijemo ate? Wenda nubwo nyine wowe ukeka ko yabijemo ate? Njyewe nashobora kuba, kubera ko ari inshuti ya Jado, nshobora kuba bashobora kuba barabuze uti bakeneye umuntu ukora ku Isibo, ahita avuga uti: "Njyewe mbafitiye umujene." Rocky mwari musanzwe muziranye? Twari dusanzwe None tuziranye. yaguhesheje akazi, my bro. Sha, ahubwo Imana imuhe icyubahiro. Muhereze indabo Kabisa. ze kuri kamera, dore kamera ni iyawe. Rocky Kimomo, much respect.